Ye sa uzijana nje wabibonye kifungo mba ndiho ye kandi zayabyiyegereza sinde yakubi oh shit no. Run. Mana ya. Ndamwirukana ari ngiye. Areba shit. Yahoo! Yo. Run. Ya posa jijana maboko kuna chino neho ndibuze kumukira aho barakeye baranyirukana yaza amasahani boss atanyirukana ugasiga ameza tujye dukeya ibintu ntabwo nabikesheje Kosi ibintu bingana gutya ibintu byose baba babiririyeho koko umukombe ingana gutya abanyarwanda nawe ndabisondeka maze turebe ubu n'utinda ugasigura cyakorashe bose urufunguko wagiye rwambaye mu ijosi undi yakwemera yuko asiga n'ukuntu nk'ivomesheje nkareba n'amafaranga no kubona n'amafaranga yo kwiga uranatwintagura bikaba bari kuduhemba bakarya si tuba twararenganye na gasa nyuma bareka kuturoza kujya kwihamagara shira Things they wise. mu bajana bwa kabyiyegereza ubundi nariye ko nakaze bari hayi umuntu yirirwa ariko akitwa gutya ikigo bamuhaye umukanya barambwira ngo ni ubunankoro Ikara kabisa. Kalau kita kalau sana mau bicara apa? Jauh. Winda ya murashaka iki?
wakwitunze ukaramba ukabureka isidisi ni igikobwa uwo ni mama wacyo uwo ni mama wacyo isidisi ni igikobwa uwo ni mama wacyo imbwa ya muraho nanjye ngo ndaho uko nawe umenye aho ubwirageze umenye aho ubwirageze kabisa boss rero bwa mbere nasenkana nkajya kudodesha ino ipantaro kadana yimpaye najya kwigura agafege ubundi hano nazahadodesha n'urushinge cyangwa nkazashyiraho igikwasi hano nta n'ikintu bakababona banagira ngo nideshire Ziba zarahinganye zahingitse bitewe n'ubuzima bwawe gatsindwa gusa ari kubiruka hano mu mujyi wa Kigali mama cyangwa niba uko byatangiye ntangira imirimo pe mu buzima busanzwe ndi umumwi ariko sinzi gusiga kugusiga ndabyemeye kukureka ndabyemeye ndashaka ko dutana wahugegera hirya wabaye inkozi y'ibibi wabaye inkozi y'ibibi inkozi y'ibibi wabaye inkozi y'ibibi ko se ubundi amafaranga yabakarya n'ubundi ko ari kuyakorera abakobwa b'abana bato bayarya mubira akazi bw'ino aha ngaha akazi akazi ngeze hato na hato ibi byanoze sha ubundi byose ko turi ko kubirisha agatsindwa n'uwiti ibintu ni ukugana mbihuzahuza ubundi nkareba ko nabyoroganya haya ndahaye amatungo yewe sinayobora babura mu gihe wa Kigali hatari kabisa ni muri Warnyahi ntawe si yewe